buri muntu wese akwiriye gutekerezaho yitondeye. Uyu munsi muri kumwe nanjye, nitwa Samuel Ishimwe. Nanjye nitwa Philippe Mazimpaka. Imana ibahe umugisha cyane. Amen. Turi kurwana intambara y'imyaka 30 mu gihe kizaza. Umwanzi wacu sikire ngo mutura gukeneye urwane. I will be back. Why is this happening? What about the teacher's deferment? Yego, iyi ni filime yasohotse hashize iminsi 6 ngira ngo uyu munsi ni wa 7 ubwo ni icyumweru kimwe imaze isohotse. Filime isohowe nk'uko wari ubitubwiye na Hollywood. Filime yitwa The Tomorrow War. Ubwo bishatse kuvuga iki? Ubwo The Tomorrow War ni ukuvuga ngo ni intambara y'ejo. Ni intambara y'ejo, nicyo iyo filime ubwayo ivuze. Mwayibona hariya kuri YouTube, kuri Amazon no muri internet nyine murayibonaho. Irahari ngira ngo ni ibintu bikomeye cyane. Wenda nk'uko wari ubitubwiye, ni filime yasohowe yibasiriye abadivantiste mu buryo bugaragara bwose, ku buryo rimwe na rimwe abantu bajya bavuga ngo ni ugukabya cyangwa gushyushya inkuru, ariko mu buryo bwumvikana yari yibasiriye abadivantiste. Ntabwo ari ukubeshya Samwe, ni ukuri iriya filime igihe yantangaje cyane, ku buryo nibajije ngo ese mu by'ukuri abantu bazi ubwenge, abantu bazi isi, mbese abantu bazi ikiremwa muntu bashobora kuba bakagombye kuba bakunda ikiremwa muntu bategura filime nk'iriya? Mbese ubwicanyi bumeze kuriya bashobora kuba bari gupanga ibyo bintu? Wenda ngira ngo nibyo turi bukunde kugarukaho cyane muri ikiganiro tugiye kugirana. Imana iduhe umugisha kandi dushoboze kuzirikana bino bintu. Hanyuma Samuel, ngira ngo hari wenda byaba bifite n'isano n'ubuhanuzi? Hari bifitanye isano n'ubuhanuzi mu buryo bukomeye, ni nayo mpamvu tugiye kubivugaho. Kuko impamvu bayise ngo intambara y'ejo hazaza, urumva nuko ni intambara nyine y'ejo hazaza isa nk'aho iteganyijwe. Iyo nabirebye neza n'ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi na Bibiliya bihishura iby'iyo ntambara igiye kuza y'ejo hazaza abakristo bakwiriye kwitegura. Ngira ngo byahise binyibutsa cyane ku gitabo cyitwa Intambara Ikomeye Hagati ya Kristo na Satani. Ndetse naho mpamvu muri kino cyigisho turaza kugenda tugisoma cyane, turaza kugenda dusoma icyo ubuhanuzi bwari bwaravuze ku bijyanye n'iyo ntambara abantu bazategura, none batangiye kubitegura bakabihishura no mu mafilime. Ndetse turaza no kubibona no muri za katuni, ibintu bijyanye n'ibitente, uburyo ibi bintu biri gutegurwa cyane byantangaje mu buryo bukomeye. Ngira ngo rero naha buri wese kugira ngo impamvu tuba tubivugaho ni ukugira ngo abantu bongere bagire imyiteguro, kandi twongere duhagarare ku mucyo w'isabato nk'uko ijambo ry'Imana ryabivuze. Buri muntu arushaho kwitegura kuko iyi ntambara iraje byihuta. Iraje rwose, kandi amategeko y'Imana agomba kubahirizwa, haba mu bihe byoroshye cyangwa mu bihe bikomeye, haba mu bihe by'akaga cyangwa mu bihe by'amahoro. Imana rero turi mu bihe bidasanzwe. Mu minsi y'imperuka hari kugenda habamo ibintu ku buryo buri cyumweru, buri munsi, buri saha urabona ibimenyetso by'ubuhanuzi bisohora mu buryo budasanzwe. Njye mu bintu byantangaje kubona abantu bazima batekereza bakora filime nk'iyi yo kwibasira abadivantisi umunsi wa 7 gutya. Njye byantangaje cyane, sinzi wewe uko wabibonye wese Samuel. Abantu bamwe na bamwe bashobora kuba ko ari ibintu bisanzwe, ariko abantu bakurikiranye iriya filime wabonye ko harimo ubuhanuzi bukomeye, kandi bakerekana ko ari ibintu bigiye kuza vuba byihuse. Kandi noneho ikintu gitangaje ni uburyo iyo ubihuje neza neza n'ikibyanditswe bivuga uhita ubona neza bijya bimba ari gupanga, n'ubundi umwuka wera yarabyerekanye ko bari kubipanga, ariko bakaba bari gukorana na Satani ku rwego rukomeye. Imana rizi kudufasha cyane mu gihe tugiye kureba kuri ibyo bintu mu buryo bwihuse. Kandi abantu nabo baze kuba maso kugira ngo imitima yabo ize kwita ku ijambo ry'Imana rivuga, ndetse n'ibimenyetso by'isohora ry'ubuhanuzi. Ngira ngo nk'uko wari umaze kubitubwira rero, kugira ngo tuze kwinjiramo, ugiye kudufasha twinjire mu isengesho, hanyuma tuze kujya muri icyo cyigisho tujye kuganiraho. Murakoze cyane, nimureke twicishe bugufi rero muri kano kanya, hanyuma dusenge Imana. Data wa twese mwiza uri mu ijuru, umubyeyi udukunda, turagushimye, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Biragaragara neza ko turi mu gihe gikomeye cyane, aho amategeko yawe yibasiwe, abakomeza amategeko yawe nabo bakaba bibasiwe. Ariko Mwami, tugushimiye kuri mu ruhande rwacu,
ni nazo mpamvu tugusabye muri kano kanya muri iki kigisho nabwo ngo ube mu ruhande rwacu kandi abatwumva mwami abatwumva basobanukirwe n'iby'ijambo ryawe rivuga kandi uduhe kurushaho kwitegura cyane mwami turakwinginze kugira ngo abe ari wowe uza wigisha abantu kandi mwami uduhe kumva neza icyo ushaka ko twumva ukomeze kutwiteguza ubwami bwawe kandi uduhe gushikama mu kwizera tukwambaje twizeye mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu amena amen amen urakoze cyane rero muvandimwe Philippe ngira ngo tugiye kwinjira muri details igiye zigize iki kigisho cyacu ndetse tuvuga no kuri iyi filme ari nayo itumye nyirizina dutegura iki kigisho nubwo umwanzi yabanje kuturwanya kugira ngo tutaza kubona uburyo ariko Imana ishimwe kwidufashije kikaba kigiye gutambuka ya urakoze cyane mu byukuri Samuel reka dushime Imana cyane kuko tugiye kuvuga bino bintu kuko impamvu iki kigisho tugiye kukivuga kirimo ibintu bikomeye cyane kirimo ibintu bikomeye cyane twagiye twibaza nyine ukaba wakwibaza ngo ese abantu koko donc abantu baba muri iyi si bazi ubwenge bashobora gupanga ibintu nk'ibi ngibi bigaragara muri no filme bakaba batangiye kubikina Samwe sinzi wenda nawe uragenda ugira icyo bivugaho hari ni ikintu gikomeye cyane kandi buri muntu wese akwiriye gutekerezaho kuko tubona yuko ibintu uko bizaba bigenda hanini biragaragara yuko isiri kugenda icamarenga yibigiye kubaho mu gihe kizaza ngira ngo wenda uri buze kudufasha utubwire izina ry'iyi filime tugiye kuvugaho nibi ntahanini bigiye bigize wenda mu ncamake kugira ngo tuze kwinjira muri detaye ya urakoze cyane iyi filime nkuko twatangiye tubivuga ni filime yitwa The Tomorrow War no kwango intambara y'ejo iyi ntambara y'ejo bagaragaza cyane cyane uburyo ngo ni intambara izaba irwanya ibivejuru ibyo bita alliance ngo ni intambara yo kurwanya ibivejuru ariko ikintu gitangaje cyane kandi kinakomeye ni uburyo bavuze ngo ibyo ni ibivejuru ngo byubahirize umunsi w'isabato ngo biruhuka ngo bikora mu minsi 7 byagera ku isabato ngo bikaruhuka wenda Fred tutari twinjiramo cyane ngo tujye muri detaye nyinshi ibivejuru ubundi nk'abantu tutabimenyereye ibivejuru ni ibiki muri iyo filime babyerekana ari ibintu bimeze bite mbese ni nk'abantu nkatwe bimeze gute murakoze cyane ni ukuvuga ngo muri iyo filime wenda turagenda turebamo uduce tumwe na tumwe kugira ngo kuko ntitwayireba yose ariko noneho turagenda tureba uduce tumwe na tumwe aho turi bwibande ku byo bagenda barasaho cyane cyane byibasira abadivantisi umunsi wa 7 byibasira abantu bakomeza isabato rero ibyo bivejuru babigaragaza ni ukuvuga ngo ubusanzwe ibyo bita RNZ ni ibintu batekereza ko abantu bajya batekereza ko ngo hari ibiremwa byo ku yandi masi ngo bimanuka ngo byarangiza bikagwa ku isi niko bitekerezwa ariko noneho muri iyo filime babigaragaje nyine bimeze nk'ibisimba babigaragaje nk'ibisimba ariko nyine wareba ukabona ko ni bisimba by'indwa nyine birwana cyane bizi kurwana n'abari kubirwanya nabo wabonaga ko biteguye bafite imbaraga cyane mbese bigaragara nk'ibisimba ntabwo bigaragara nk'abantu yego ubwo nuko ngo bigaragara mu buryo bw'ibisimba abantu nizeye ko babyumvise bivuye mu ijuru kandi tubwiye ko biba biruhuka isabato muri iyo filime niko babyerekanye yego urakoze cyane wenda waza kutubwira ingingo z'ingenzi zagiye zigaragaramo kandi tugasaba Imana kugira ngo idufashe tuze kubihuza n'ubuhanuzi bwa Bibiliya kandi twerekane ingorane iyo filime izateza ari nabyo shusho bari kwerekana y'ibigiye kubaho mu minsi iri imbere yego murakoze cyane Samuel ndetse nabandi badukurikiye cyane ndagira ngo ibi bintu tuze kugerageza kubikurura neza kandi tubyumve kandi noneho ikintu gitangaje nyine nkuko nubundi bivuze nuburyo ibi bintu bigenda bikagenda bihura n'ubuhanuzi ubundi buhanuzi bwagaragaje yuko isabato ndetse namuhereza isabato ngo igihe kizagera ngo barangiza bakibasirwa cyane ku buryo mbese hazacurwa n'umugambi wo kubarimbura gihe kintu cyantangaje nuburyo iyi filime igaragaza neza uburyo bari kugenda bakina ibyabayo wenda tutari twinjiramo imbere Samwe nta kintu nta buryo wabuzi kubijyanye wenda n'amafilime y'ikino gihe uburyo ari kugenda akina ibintu bigaragara neza ko byenda kuzabaho mu gihe kiri imbere kandi koko bikabaho bigaragara ko ari ibintu biba byarateguwe ku buryo nibi ngibi turi kubona turi kuvuga bya bigaragaza yuko ari ikintu gikomeye cyane kandi kizaba hano imbere tutagomba guceceka ngira ngo ni ibintu koko burakoze cyane byo gutekerezwaho cyane kandi umuntu akabifata mu buryo buri seriye kuko ntago ari inkuru z'ibihimbano muri iyi minsi usigaye ubona ko buri butumwa bwose bushanzwe gutangwa n'isi ahanini bunyuzwa mu mafilime
kuko abantu benshi usibye no kuba bareba mu mafilime ni nimbata zayo ku buryo abantu bahora mu mafilime amafilime yabaye amafilime nta nubwo tugiye gushishikariza abantu ko bagiye kujya bareba mu mafilime kuko natwe ubwacu nta gihe kinini dufite cyo kuyareba usibye ko umwuka w'Imana n'ijambo ry'Imana bitubwira yuko nta kintu kizaba mu isi Imana idahishuriye abagaragu bayo babahanuza ni muri ubwo buryo natwe tuba twamenye nk'aya makuru bikaba ngombwa ko tugenda tubigeza no ku bantu ikintu uvuze ni ukuri nta nubwo twebwe dushishikariza nyina abantu kureba amafilime nta nubwo tubayeho ubuzima bureba amafilime ahubwo nuko amakuru agira gutya nkuko ngo uko akaza umuntu agahita avuga atariko ibi bintu bimeze gute agahita agenda akaba yakurikirana nk'ayo makuru cyane cyane amakuru afite aho ahuriye n'ubuhanuzi ndetse n'ibintu by'Imana cyane akaba arizo mpamvu tuba twabikoze ariko ntabwo ari ukureba ntabwo ari amafilime tugira ngo abantu bajye bajyamo barebe ngo batekereze ko hari izindi nyigisho ziba zirimo cyane ahubwo niyo mpamvu gusa nkubu tuba twagize gute umuntu akumva amakuru yarangiza akavuga atari ko ibi bintu bimeze gute akumva biraremereye cyane bitewe n'uburemere burimo mu bijyanye n'ibyahanuwe yego ikibazo gihari hanini n'abantu bareba uyu mafilime hari igihe bumva ari amafilime meza ntibanamenye message hanini ziba zagiye zitangwamo ariko mu mafilime menshi ari gukinwa muri iyi minsi haba harimo ubutumwa burebana n'igihe kizagera ku bantu cyangwa nibiri kubaho icyo gihe biba bigendanye n'ibyo abantu bagiye bapanga yego ngira ngo hari wenda ukibivuga wenda birantangaza cyane bise binangibutsa kugira ngo abantu bitondere iki kintu bise binyibutsa kubijyanye n'ibya covid n'ibi turimo bya coronavirus nta kintu wabuze kijyanye n'ibyabo byarakinwe mbere mu myaka wenda runaka bikaba byaraje tukabibona neza gutya mbese mu buryo butangaje cyane ngira ngo wenda abantu nibabikurikirana neza abantu bagiye batandukanye bagiye babivugaho ukareba nka filime iyo urebye kuri YouTube berekana ko imaze imyaka 10 ariko iyo filime ababikurikiranye bivuga ko itamaze imyaka 10 ahubwo ijya kumara imyaka hafi 13 iyo filime isohotse kuko bavuga ko ishobora kuba yarasohotse muri za 2007 iyo filime yitwa Contagion iyo filime yavuga ku bijyanye n'icyorezo cya COVID neza kuko iyo urebyemo ubona abantu bambaye za maske ngira ngo murimo murabibona bambaye udupfukamunwa ukabona uko bajya gushyingura abarwayi ba coronavirus ukabona bari kubwira abantu ngo nibashyiremo metero bashyiremo distance ni ibintu byumvikana neza ko iyo filime yasobanuraga neza COVID ko ari icyorezo kizaza mu minsi iri imbere kandi kizaba kimeze nabi wenda kugira ngo wenda abantu bagire babashe kubyumva neza reka dushyiremo agace gato wenda kayo ahagaragaza neza uburyo byari biri gukina wumve ko ni mu myaka irenga 10 mbere yuko COVID igenza gute izi ariko dore nka hariya reka dushyiremo wenda abantu bitegereze gatoya reka turebe abantu bagereze kwitegereza Mama, oya jya mu cyumba cyawe. Ubu hari virus nshyashya kandi nta buryo bwo kwivura buraboneka, nta n'urukingo turabona. You had a seizure this morning, No. Kuko mu ijoro ryashize twagize abagwayi 32. Kubw'amahirwe make yapfuye. Umunsi wa mbere maze babane haze baba 16 mu mezi atatu aho niho turi kwerekeza Dr. Cheever we all do bagereze kwitegereza mushobora kwitegereza reba uburyo abantu bambaye za maske za face mask barimo barajya gushyingura abantu barwaye covid reba na ya myambaro tubona neza babambaye biratangaje cyane ibi bintu ni ibintu bitangaje kuba byarabaye mbere mu myaka 10 ariko mbere y'imyaka 10 kugira ngo covid ize ariko bikaba byari byarakinwe ndetse wenda twegere hirya gato uhite wumva uriya muntu buriya butumwa ari gutanga Ugira umuntu uvugisha ugira ukoraho guma kure y'abandi bantu mbese samwe uriya muntu atanze ubutumwa bumeze gute ku bijyanye n'ibyo tubona kino gihe kandi nanone yabivuze mu ntuza muri filime arimo aravuga ngo nta gukoranaho nta kwegerana ni ugushyiramo distance urumva barimo baravuga ibihe turimo nyine shyiramo metero ikintu wambara agapfukamunwa ukaraba intoki neza ni nk'ibyo biri muri iyi filime Dr. Cheever we all do Don't talk to anyone, don't touch anyone. Stay away from other people. Ngira ngo si yo yonyine ahubwo hari n'indi yitwa dead zone. Niyo berekanyemo uko abantu bazakingirwa uko bazabameze. Ngira ngo ho bajya berekana ko bazahura n'ibibazo bikomeye cyane wenda ntago turi bubiye. Barahindutse amazombi n'iki byose. Mbese ni ibintu byinshi cyane. Ndetse njye mu kintu cyantangaje. Igitabo kitwa The Eyes of Darkness. Uru cyari cyaratambutse kera cyane nkagana ngo muri za 81.
cyavugaga indwara neza neza izaduka mu mwaka w'2020 kigaspesifiya n'umwaka kikavuga uburyo izabihereye mu muri Wuhan bakavuga ngo kizatangira muri Wuhan bavuga uburyo kizagenda gikura imibare yihuta kihuta cyane noneho ku buryo bari baragihimbye ngo Wuhan 400 kitaritwa COVID-19 ubundi bari baragimye Wuhan 400 kuko kagombaga kuba ari agakoko gakozwe ngo karangiza noneho ngo kakabasha kubaho ari aka 400 kagakora ibyo katubu urumva rero ni ibintu bikomeye cyane ibi bintu mu mafilime bagenda bakina ibintu biri kugenda bitangaza ndetse ikindi kintu nakubwira wenda Samuel nuko ubu ngubu turaza no kukwereka uretse iki cyo kijyanye no kwibasira abadivantisi umunsi wa kandi twavuze turaza kubereka ko nta nubwo ari amafilimi asanzwe gusa n'ibitente by'abana n'abantu doke n'abantu bakunda kureba ibitente ubwo butumwa bumeze gutyo bwo kwibasira abakomeza isabato bukomeza kugenda butangwamo cyane wenda nabyo turabigeraho turaza kubigeramo cyane abantu baze kubyumva neza kandi bumve ko ntago ari uburyo bwo gushyushya inkuru no kubwira abantu ngo byacitse ahubwo ni ukubabwira ko hari ibintu bidasanzwe biri kuba mwisi hari amagambo ejo bundi mperutse kumva yavuzwe na perezida Abraham Lincoln aravuga ngo kugira ngo umuntu akubwire iby'igihe kizaza ngo bimusaba we kugira ngo hareme niyo bari kutubwira ngo ni tomorrow intambara y'ejo hazaza nubwo ngo ni intambara bagiye kurema y'ejo hazaza niko bimeze kandi je unagereranije ukurikije uburyo wabonye biteguye uretse no kuba bagiye kwirema ahubwo bageze kure cyane bayitegura ku buryo urabona none se nk'ubu nitujya muri filime uraza gusanga batangiye kuvuga ngo ameza ngahe ngo mu meza ne ngo hari ikintu kigomba kuba ngo mu mezi 11 ngo mu meza 7 ari imbere ku buryo mu myaka 30 iri imbere ku buryo urabona bo baravuze wenda nituza kugeramo uraza gusanga baravuze bati rero ibyo bivejo ngo byubahirize isabato ngo bikomeze umunsi wa karindwi ngo ibigibi ngo tugomba kuzangwa ngo bigomba gutangira ngo kuraswa kwicwa sibyo ngo kandi ngo icyo gikorwa tugomba kugihera muri 2022 urumva 2022 harimo amezi make cyane uhereye umunsi biratangaje kugira ngo wenda mbere yuko twinjiramo ngo tujye muri detaye wabanza ukatubwira isomo turi buze kugenderaho cyane naryo ritubwira kuri ibi bijyanye n'intambara n'iki kugira ngo tuze kubyumva neza tugendeye no ku murongo wa Bibiliya n'icyo yagiye ivuga ya urakoze cyane nkunda iri somo cyane ndarikunda kandi rituye buri muntu wese wenda uri buze gukurikirana kino cyigisho ni isomo byo mu byahishuwe igice cya 17 umurongo wa 14 nagira ngo Samuel wenda ube wari dusomera iri somo ryo mu byahishuwe 17 umurongo wa 14 kandi n'abantu badukurikiye ni mujyeho tujyane yego abantu turimo kujyana mufata bibiliya zanyu muzibumbure mu gihe dusoma tujyane ibyahishuwe 17 umurongo wa 14 handitse amagambo akomeye cyane avuga ngo bazarwanya umwana w'intama ariko umwana w'intama azabanesha kuko ari we mutwaro utwara abatware n'umwami w'abami kandi abari hamwe nawe bahamagawe batoranijwe bakiranutse nabo bazayinesha amina iri somo ndarikunze cyane samwe iri somo cyane ndarikunze namwe bavandimwe turi kumwe ndagira ngo murebe neza ngo bazarwanya umwana w'intama ngo kandi umwana w'intama azabanesha rwose ngo kubera ko ngo ndetse ngo na banditse ngo bazarwanya umwana w'intama ariko umwana w'intama azabanesha kuko ari we mutware utwara abatware n'umwami w'abami ngo kandi abari hamwe nawe haleluya njewe aya magambo arashimije cyane ngo kandi abari hamwe nawe bahamagawe batoranijwe bakiranutse abo nabo bazayinesha amen imana ihimbazwe cyane amen rero hano ngira ngo wenda nabanonye zino mbaraga ziri kuvugwa hangaha zizarwanya umwana w'intama nazo zagiye zivugwa bahera ku mugore w'umumaraya igice cya 17 cyose bavuga ibijyanye n'umugore w'umumaraya umugore w'umumaraya burabizi neza ashushanya itorero umugore abashushanya itorero muri bibiliya ndetse iyo yari umumaraya no kuvuga ngo ba yaravanze inyigisho z'ibinyoma ndetse n'iz'ukuri ndetse baje kuvuga ngo ari Babuloni ikomeye ngo nyina w'abamaraya reka tujyane rwose iki kintu cyumvika neza ngo ni nyina w'abamaraya bageze hepfo baravuga yuko ngo babonye ko asinze amaraso yabera ariko ikintu gitangaje gikomeye cyane uyu mugore n'ubundi bavuze ngo yambaye imyenda ngo yambaye imyenda ngo y'imituku wenda twahasoma ngo uwo mugore yari yambaye umwenda w'umuhengeri n'uw'umuhembo wenda ubwo wa kane yego nuko ngo iri ni itorero nuko ngo ni itorero
ni itorero rikoresha bene iyi myenda mu miyoborere yaryo. Wenda urebye nkariya kuri screen ushobora kugenda ukabona wenda nkariya makanzu na makanzu urabona ririya barabaryita umuhemba ririya rijya gutukura cyane ririya ryitwa umuhengere wenda rijya kugeranya wenda na papo niryo wenda twa niryo ryitwa umuhemba urabona ni imyenda noneho bakomeza n'ikintu gikomeye cyane baravuga ngo ndetse yari arimbishwe n'izahabu n'amabuye y'igiciro cyinshi rwaho yakunda gukoresha izahabu amabuye y'igiciro cyinshi mu ntoki ze yari afite igikombe cya zahabu wenda urebye nka kiriya gikombe urebye reba hara kuri screen wenda nka kiriya gikombe mu byukuri ntabwo wapfa kubona umugore cyangwa sitorero rikoresha bene kiriya gikombe n'ubwo ngo kiriya gikombe ari amakanzu amasaro ndetse muri bibiri ya nagatifu ho barakoresheje ngo afite namasaro uwo mugore uyu murongo baravuze ngo afite amasaro wenda iryo somo muri somo sindi niba uyu mugore wenda nawe ukurikije ibintu biri kumuranga amasaro amabe giciro cyinshi imyenda y'umuhengeri mwabibonye imyenda y'imihemba hanyuma noneho ngo ategeka bame ni igitangaje gikomeye cyane umurongo wa 18 wa kino gice cya 17 bahise bahuranya neza bavuga uyu mugore wari we baravuga ngo wa mugore wabonye niwe wa mudugudu ukomeye utegeka bame bo ku isi nubwo ngo uyu ni umwami ni umudugudu utegeka bame bo ku isi wariho mu gihe cya Yohana mu gihe cya Yohana nuhe mudugudu wategekaga bame bo ku isi ngira ngo mu gihe cya Yohana umudugudu wari wategekaga amahanga yo mu isi ni Roma icyo gihe niyo yari iyoboye urakoze cyane ni ukuvuga ngo kuva icyo gihe ndetse no kugeza imperuka n'ubundi nako bikimeze na bugingo n'ubu niko bikimeze ndetse bizanakomeza niko n'ubuhanuzi bwa Bibiliya buvuga yego ni ukuvuga ngo uyu mugore azakurwaho na kwa kuboneka kwa ryabuye rizaza rigakubita ibintu byose bigasiribamba ni ukuvuga ngo ubutegetsi bwa Roma buzavaho ari uko Yesu Kristo agarutse murakoze cyane wibuke neza bavuze ngo afite ngo yicaye ku nyamaswa ngo ifite imitwe irindwi inyamaswa itukura ifite imitwe irindwi n'amahembe icumi noneho ikintu cyantangaje gikomeye cyane bibiliya ntagatifu yo hari ukuntu yasobanuye hariya hepfo usome byahishuwe 17 hariya hepfo basobanuye neza ngo kwihabara ry'icyamamare barasobanuye ngo ni umurwa wa Roma handitse umurwa wa Roma ushobora kubibona noneho barangije basobanura hepfo baravuga ngo basobanura kuri iyi myenda uyu mugore ukuntu ngo yari ameze ngo ye ngo mu ruhanga rwe bavuze neza ko mu ruhanga rwe uyu ngo yari afite ngo amazina runaka mu buryo bwinshi ntabwo turi bubijyemo yego ngo yo gutuka Imana noneho uyu mugore ngo yasambanaga n'abami bo mu isi yose niko ijambo ry'Imana rivuga noneho ngo abami bo mu isi yose ngo bazamwegurira abantu bo mu isi bose ngo bazamwegurira ubutware ngo bihurahuze nibarangiza ngo noneho bamwegurira ubutware bwose niko kino gice kigenda kigaragaza noneho aho ngaho ni murongo wa 14 uvuga ngo abo bantu rero bose iyo kipe iteranije iyo kipe izabirimo ibintu bya mamadini menshi izabirimo abami bo mu isi izabirimo uwo mugore izabirimo iki ariko wogera ngo ni inyamaswa nyine inyamaswa n'ubutegetsi mu byanditswe byera ngo ibyo abo bose ngo nibo bazarwanya umwana w'intama urumva nayo ni intambara ikomeye kuko ni iki cyigisho n'iyi filime bayise intambara y'ejo hazaza urumva ni kimwe n'iryo somo barutubwiye nabyo baratubwira ngo bazarwanya urumva ntago ari aka kanya ngo bari kurwanya ahubwo hari igihe kigiye kugera nyirizina barwanya umwana w'intama mu buryo bweruye kandi bashyiremo imbaraga zose kugira ngo bamukureho ariko hari ibyiringiro tubonye ngo abari kumwe nawe amina bahamagawe batoranijwe bakiranutse abo ngabo bazayinesha amina uwo ni umugisha ukomeye cyane ahubwo dukwiriye kuba turi muri uwo mugabane w'uko natwe turi muri abo bahamagawe batoranijwe bakiranutse kandi babonetse iruhande rw'umwana w'intama nabo bazayinesha amina ngira ngo icyo ni ikintu gikomeye cyane rero Filipo wari urimo utubwira iri somo rwose risobanura neza ibyo tugiye kureba muri iki cyigisho n'ibyo tugiye kureba cyane cyane bigize iyi filime bagiye bagarukaho mu buryo bweruye kandi natwe bikaba bitureba nk'abakristo ahubwo tutaraninjira cyane wenda Samuel nanone hari akandi kantu ngira ngo mvugeho ku bijyanye n'intambara ikomeye uvuze ayo magambo neza uvuga uburyo ari intambara binyibutsa n'ubundi ijambo igitabo cy'intambara ikomeye intambara ikomeye hagati ya Kristo na Satani ni nazo mpamvu iyi ntambara barimo bavuga ahangaha n'ubundi ifitanye ahure n'intambara iri hagati ya Kristo na Satani noneho ubwo urwango ngo ni nazo mpamvu igitabo cy'intambara ikomeye hagati ya Kristo na Satani tuza kugisoma tukagenda tureba neza icyo ijambo ry'Imana ryagiye rivuga ni ukuvuga ngo muri iki cyigisho cyacu turi buze kugaruka cyane mu byagiye bivugwa mu ntambara ikomeye muri iki gitabo nk'uko cyanditswe yego rwose yego rero ugiye kutubwira cyane mu bigize iyi filime
muri makeya utubwiremo ingingo y'ingenzi wenda ujye utubwira imwe imwe tugende tuyivugaho kugira ngo tuze gusesengurira abantu n'impamvu babyaduteye umwe tukomeye cyane kugira ngo tujye kuvuga kuri filime kuko ntago dukunda kuvuga kuri mafilime ahubwo hari impamvu ikomeye ibitumye bene nk'ibi bintu tugiye kubivugaho wenda Samuel ikintu dushobora guhita tubona kuri no filime cyambere gikomeye cyane nuko bahise bavuga babanje kuyita ngo ni bayise ngo the war of tomorrow the war cyangwa the tomorrow's war noneho iyo urebye uburyo bari bapanze kugira ngo isohoke yagombaga gusohoka ari vendredi cyangwa friday ku itariki ebyiri z'ukwa karindwi muri uyu mwaka wa 2021 urumva tomorrow yaho hari ku isabato nubwo ngo ni intambara ya tomorrow ya friday ibyo bintu ariko ndumva bikomeye cyane kandi ntago ari ibintu babyapfuye guhurira n'abantu bajye babyumva kugira ngo filime irekurwe ngira ngo ive mu biganza by'abayikoze bavuge ngo igiye hanze byose bikirwa hanze ku bwa papasi ngira ngo nkuriya mugabo twabonye wanditse iriya filime witwa Zack Dean amaze kwandika filime zigera muri eshatu muri izo hari iyo banditse muri 2012 na n'ubu itarasohoka kandi yarangiye iyanditswe muri 2017 ariyo yiyi ngiyi turi kuvugaho yitwa tomorrow yo ihise isohoka aka kanya kubera iki hanyurwamo process kandi bikaba bifite impamvu byasohotse ngira ngo si ibintu byahuriranye kuko nabwo bagarutsemo ku isabato mu buryo bw'umwihariko turi buze kubireba ni ibintu abantu baba bakwiriye gusesengura kandi tukabyumva neza yego urakoze cyane wenda wakomeza yego urumva rero ubwo amaze kuvuga ibyo wenda wabireba kuri karende wenda iriya kalendari wahita ubibona yuko hari vendredi kureba igiri donc vendredi kureba igiri buri buke ari ku isabato urumva hari amahuriro abiri cyambere nuko yatunze urutoki ku isabato ariko nanone avuga ko hari intambara yo mu gihe kizaza tomorrow ifite double meaning hari ifite tomorrow yuko itunga urutoki kuri iyo sabato buri buke ko ari intambara ya tomorrow ariko kandi ikaba ari intambara yo mu gihe kizagenza gute kizaza wenda reka tugire n'ibindi bintu tugenda turebamo wenda mu bijyanye n'ino filime wenda ndabanza kugira ngo tukimara kureba biriya wenda za kampani zabigizemo uruhare ngira ngo wenda nazo twazikomojeho ngira ngo izi kampani zikomeye cyane iya mbere ni kampani yitwa Hollywood ngira ngo n'abantu batareba amafilime uruganda rukaze cyane uruganda ruzwi cyane ibyo aribyo byose mu bijyanye no gutunganya amafilime n'iki ni rwo ruganda rukomeye cyane mu isi nyuma hakaza gukurikiraho izitwa za Bollywood ariko yayikoze ifatanyije n'andi makampani atatu akomeye cyane nk'iyitwa Paramount Pictures yego iyo nayo ni studio ikomeye cyane abantu barebye amafilime mukunda kuyibona na cya kirango cyayo cy'umusozi kiriho inyenyeri nyinshi zibuzengurutse iyo ni kampani ikomeye cyane n'andi makampani agera muri abiri akomeye cyane urumva ni filime yashowemo amafaranga menshi cyane ngira ngo n'amafaranga twabirebye nabyo aho byanditse bashowemo miliyoni 200 z'amadolari urumva ni ibintu biba byateguye cyane urumva miliyoni zigera kuri 200 z'amadolari ntabwo ari amafaranga make urumva mu banyarwanda ni hafi miliyari n'ubundi nabwo ni miliyari 200 ayo ni amafaranga menshi cyane kandi noneho urumva ko ari ibintu biba byateguwe ntabwo ari ibintu bipfa biba bihugukiwe urumva nk'ayo mafaranga hari n'igihe abagize nk'ingengo y'imari y'igihugu cyacu none akaba agiye gusohoka ku ifilimi imwe gusa ariko ngo baranayigurishije kuri amazon ngo harya ngo batanze amafaranga angahe iyi filime barayigurishije ariko ntabwo haravugwa amafaranga yagurishijwe ntabwo barabitangaza ariko yaragurishijwe igurishwa Amazon yego urakoze cyane rero reka twiyegerere imbere noneho hanyuma twirebere hano uburyo uyu mugore reka twite wenda tugenda tureba uduce tumwe na tumwe reba uyu mugore wenda kano gace turahita wenda turagira ngo tukereke n'abantu aka gace wenda bitegereze uyu mugore bumve ano mabwiriza ari gutanga ni amabwiriza akomeye cyane wenda reka tugashyiremo turaza kubivugaho nyuma ariko abantu babanje kukumva turimo turarwana intambara mu myaka 30 iri imbere umwanzi wacu ntabwo ari ikiremwa muntu turagukeneye kurwana buri minsi itandatu izo nigwa habiri zirabura zigahita zijya mu byari byazo tuwita isabato umunsi wabyo wo kuruhuka kandi nicyo gihe tugomba kubaha and that's when we insert troops. Bo samwe ngira ngo wenda nabandi badukurikiye wenda mwumvise uriya mugore arimo aratanga amabwiriza
amabwiriza akomeye ari kuvuga tumba ejo hazaza mu minsi mike cyane dufite ibibazo cyane by'uko tugiye kubona bivejuru bigiye kudutera none tugiye kurwana nabyo abantu bitegure kubera ko ngo nitutirwana urumva icyo gitekerezo yatanze ngo isi yose ngo abantu bose ba ngo buri muntu wese ngo niyumve muri iyo ntambara kugira ngo baza birwaneho ngo noneho babashe kurwanya izo arayoni ngo donc ibyo bivejuru ngo biruhuke isabato sibyo ngo kandi bahise bakumbira bacomekamo n'akantu niba mwakumvise neza gakomeye ngo ibyo bivejuru ngo kubera ko biruka ku munsi w'isabato ngo bigaba bikora mu minsi itandatu ku munsi wa karindwi bikagenza gute bikaruhuka ngo uwo munsi nibyo bihe nicyo gihe cyiza cyo kugira ngo bibashe guterwa byaruhutse kugira ngo byitwe neza bitari bwirwaneho sinzi icyo kintu wumva kiremereye cyane icyo kintu kirakomeye cyane Philippe ngira ngo buriya nta bintu bipfa guhurirana hari umwana umaze iminsi yamamaye cyane witwa Greta ikintangaje ni ukuntu uyu mugore arimo aravuga amagambo nk'ayo uwo mukobwa akunda kuvuga uwo nuvuga cyane ku bijyanye n'ihindagurika ry'ikirere n'iki nuko bakwiriye gutabara ejo hazaza h'abana bacu babivuzemo muri iyi filime ko ahubwo abantu bose bakwiriye gufatanyiriza hamwe kugira ngo bitegure kurwana iyo ntambara murakoze cyane Samuel ngira ngo icyo cyo ni ikintu kinakomeye cyane usanga wenda donc ku bintu byiri kwihuta byihutirwa urumva nko muri filime wenda ni mureba neza wenda nka kare agace wenda tugashyizemo nk'ibyo uvuze turimo turarwana intambara mu mezi arindwi ari imbere ikiremwa muntu cyose kizaba kimeze nabi turagukeneye kurwana ku ruhande rwacu ugafatanya natwe ni wowe byiringiro byacu bya nyuma 12 months ago we had no idea how those words in the world's military into the future and help fight murumba arimo aravuga iki arimo aravuga ameza ngahe amezi imbere gato ameza ane ubundi bakavuga amezi agera muri amezi arindwi amezi 11 umwaka wa 2022 uturi muri 21 kandi igiye kurangira urumva ni ibintu biri kwihutirwa cyane mbese baravuga ko ari ibintu byihutirwa cyane iyo message yo kwihutirwa kw'ibintu ubundi bw'ibintu bisigaye bikorwamo biratangaje cyane rero imana idufashe cyane mu gihe turimo twiga iki cyigisho kandi bifasha abantu kugira ngo barebe ko ibihe tugeze mu ni ibihe bidasanzwe bisaba buri muntu wese kwitegura kuko isi irimo iratubwira yuko nta gihe dusigaranye nubwo rimwe na rimwe abantu babona hari icyo basigaranye ariko isi irimo iratubwira ko nta gihe abantu basigaranye igikomeye cyane wari utubwiye ku bijyanye n'uko muri iyi filime bakunze kugaruka ku munsi w'isabato kuki umunsi w'isabato ariko buri gihe uba wibasiriwe cyane ni ikintu gikomeye kuko iri ni itegeko rya kane mu mategeko cumi y'imana wenda reka turirebe mu kuva igice cya 20 guhera ku murongo wa 8 hanyuma noneho niturangiza turisome turebe neza icyo imana ivuga noneho hepfo gatoya muri iriya filime hari akandi gace kari buze kuvuga ikindi kintu ndi buze kukubwira icyo bita ngo bavuzemo bageze ahantu wenda nuko ari indi ngingo wenda igize ni agace turaza kukerekana aho barashaka gukuraho ya sabato no gukuraho abayo donc gahunda ni ugutsembatsemba neza burundu abubahiriza isabato n'isabato igahanagurika hanyuma hari akandi kantuza gace ndibuze kubereka aho bavuze ngo wari uzi neza ko hari indi sabato igiye kuza mu yandi magambo harimo harategurwa indi sabato igomba guhita ijya mu cyimbo cy'iyo sabato kandi iyo sabato ngo ni icyumweru nibyo baba bavuga ni umunsi w'icyumweru kandi turaza kubisoma neza kuko ibyanditswe byera birabivuga ahubwo hari ikintu kintangaza iyi filime ubundi yakaba yarasohowe na kiliziya gatulika ukurikije message papa Francis abatanga ntabwo turakora ubushakashatsi bwimbitse ngo tumenye uwayanditse n'abayisohoye ngo bafitanye isano ki na Francis ariko ikigaragara cyo bafite ubutumwa bumwe kandi bufite icyerekezo kimwe cy'uko bakwiriye gukuraho isabato y'imana bagashyiraho isabato yabo bihimbiye yego ni ibintu byo gutekerezaho cyane rero wari utubwiye ngo tujye mu kuva n'abantu twongere twibukiranye ku bijyanye n'iri tegeko ry'imana cyane cyane abantu benshi muri iki gihe birengagiza ibi bintu bijyanye no guhindura isabato wenda turaza kubisoma nahoze ndi buisoma amagambo avuga ngo Sunday is our mark of authority rwose abantu ko ngo icyumweru n'ubu ni ikimenyetso cy'ubutware bwacu ngo kubwo ububasha twafashe ngo tugize gute hari uburyo bagiye babivuga ngo twafashe umunsi w'isabato ngo tuwushyira ku cyumweru mbese ni ukuvuga ngo gukuraho kwera ku munsi w'isabato kugashyira ku cyumweru kwerekana ububasha budasanzwe bwa kiliziya gatulika yego ibyo rero ni ikibazo gikomeye cyane ariko reka twisomere hariya mu itegeko rya kane
wenda utarasoma n'itegeko rya kane abantu bajye babyumva nituba tuvuga isabato ntibakagire ngo niryo tegeko ry'Imana ryonyine. Oya, buri tegeko rifite umuntu uriburanira. Amareta y'ibihugu aburanira abantu ababuza kwiba akababuza wenda no gusambana n'iki. Itegeko risigara ryirengagijwe ni itegeko ry'isabato. Impamvu turigarukaho nuko abantu benshi bararyirengagije. Yego Samuel, nicyo kintu gikomeye cyane kuberako ndetse nandi mategeko tugenda tuyigisha iba kudasamana kugira gute turabivuga, ariko none uyo tugeze kuri iri ngingo tuyitindaho cyane tukugira ngo tugaragarize abantu kuko nta bandi bayivuga abandi. Donc umva za leta amadini yo amadini avuga iby'amategeko akavuga imibanire y'abantu n'abandi, ariko kugira ngo wumve bavuga iby'isaba to bavuga bati iri tegeko rya kane usanga ari ikibazo gikomeye. Bavuga ko ryavuyeho ko babatuwe n'iki ko Imana yakuyeho rimwe igasiga icyenda, rero nacyo ni ikibazo. Nabyo ni ikibazo gikomba gutekerezwa. Ni ikintu abantu bavuga bene ibyo bintu baba bagomba kubitekerezaho neza. Oya, ahubwo ko wenda buriya Samuel ikindi kintu tugomba gutekereza. Urumva umuntu akubwira ati jyewe wenda dufate nk'urugero rw'uvuga ngo narabatuwe. Yego. Sibyo? Asoma itegeko rya mbere rivuga ngo ntukagire izindi mana mu maso yanjye. Ntabwo nagira izindi mana. Kamaza ngo wagira izindi mana mu maso yawe, usanga ugiye kunsubiza nawe nk'umuntu. Oya, ntazo nagira. Wagira izi none se wapfukamira ishusho ry'iribazanye. Imana ntibyemera. Kuko iryo ni itegeko rya kabiri. Itegeko ry'Imana. None se uwasuzugura ababyeyi bawe usamwe? Oya, ntabwo wabikora. Kubera iki utazi Imana kuko ni itegeko ry'Imana. None se wakwiba? Ntabwo nakwiba, ibyo ntabwo biranga umukristo. None se wasambana samwe? Nabyo ntiwabikora kuko itegeko ry'Imana rirabibuzanye. Wakwica se? Nabyo ntabwo wabikora ubwo wabuhisemo kutaba umukirisitu. Noneho ariko basi washinja ibinyoma mugenzi wawe ukumva nta kibazo? Oya, ni ikibazo gikomeye cyane. Iyo ubikoze uba uvuye mu murongo w'Imana uhisemo umugabane. None se wazirura isabato? Twarabatuwe. Twarabatuwe. Urumva rero ahantu hari ikibazo gikomeye cyane. Urumva nuko nk'uko umuntu ahita akubwira ngo twagenje gute? Twarabatuwe. Uko kubaturwa nawe wakudusobanura ukuntu abantu babaturwa ku mategeko itegeko rimwe umuntu agasigara kumbata y'icyenda, nibyo nabyo ni ikibazo gikomeye cyane. Urumva harimo ikibazo kuko iyo uvuze ngo narabatuwe ariko ukavuga ko wabatuwe tuwe ku itegeko rimwe ugasigara mu bubata bw'amategeko icyenda, ubwo iyo mana ibatura yabatura muri ubwo buryo cyaba ari ikibazo. Iyo ntabwo ari Imana yo mu ijuru dusenga. Ni nazo mpamvu abantu bakwiye gutekereza ku bijyanye n'amategeko yose harimo n'itegeko rya kangahe rya kane, kuko nk'uko azabazwa irya mbere irya kuko ni amategeko yose yari yanditswe ku bisate by'amabuye guhera kuri iryo twavuze n'irya kabiri n'irya gatatu n'irya kane, gutaruka irya kane umuntu akavuga ngo narabatuwe agasigara abaso ku yandi mategeko, urumva harimo ikibazo gikomeye. Ubwo ni n'umuburo kuri buri muntu wese uvuga iyo ngingo. Icyakora niba umuntu afite umugabane wo kuzajya mu bwami bw'Imana akaba yumva mu mutima we afite inzira zigana isi yoni nk'uko biri bivuga, nasuzume ibijyanye n'itegeko ry'isabato niba ataryubahiriza kugira ngo asabe Imana imuyobore imwumvishe ko itamubatuye ku itegeko rimwe ngo asigare ari imbata y'ike. Urakoze cyane. Wenda twarisubiramo nk'uko warutubwiye. Yego, reka 20. Yego, wari dusomera. Nahageze kuva igice cya 20 umurongo, reka duhere kwa 8. Yego, ugeze ku murongo wa 11. Yego. Kuva igice cya 20 umurongo wa 8 aba kudugurikiye tujyane, haravuga ngo wibuke kweza umunsi w'isabato. Mu minsi 6 ujye ukora abari ukoramo imirimo yawe yose. Ariko wa 7 niyo sabato y'Uwiteka Imana yawe. Ntukagire umurimo wose ukoraho wowe ubwawe cyangwa umuhungu wawe cyangwa umukobwa wawe cyangwa umugaragu wawe cyangwa umuja wawe cyangwa itungo ryawe cyangwa umunyamahanga wawe uri iwanyu, kuko iminsi 6 ariyo Uwiteka yaremyemo ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose, akaruhuka ku munsi wa 7. Nicyo cyatumye Uwiteka aha umugisha umunsi w'isabato akaweza. Amen. Iri ni itegeko ry'Imana rya kane, abantu ntibakwiriye kuryirengagiza. None se Samuel, dore ikibazo gikunda kubaho rero. Urumva hari n'abantu kuko urumva n'ibi gahunda yarapanzwe, hagapangwa kuko isabato izakurwaho kandi hagapangwa yuko n'abanyesabato bazakurwaho. Rimwe na rimwe ntabwo tuba tuvuga ko abantu basenga ku cyumweru ari abantu b'abagome, ntabwo tuba tuvuga yuko ari abantu babi, ntabwo tuba tuvuga ko ari abantu banga Imana. Oya, ahubwo hari ni ukuvuga ngo hari amakuru runaka abantu baba batagenje gute badafite. Noneho kandi hari abantu bigisha wenda tuvuge nk'ibindi bintu bitandukanye n'ijambo ry'Imana, noneho ubu ntibamenye ibyo ari byo kubera ko umuntu we ashaka kuyoboka Imana kandi akumvira nyine ijambo baba bamubwiye. Ariko mu by'ukuri ijambo icyo tuvuga ni uko abantu bakwiye gutekereza no kuri iki kintu. Wenda tukivuga kuri ibyo wenda kuri kubijyanye n'isabato, hari nk'abantu benshi bavuga bati amategeko y'Imana yavuyeho, bamwe barabivuga kubera ko twakijwe n'ubuntu.
noneho kubwo kwizera twakijwe n'ubuntu bwo kwizera ariko wareba mbese mu Baroma havuga ngo iki haravuga ngo ubuntu ntago budutera kwica amategeko icyo ni cyambere ndetse niyo urebye Abaroma 3:31 haravuga ngo none se duhinduza ubusa amategeko kwizera ngo reka ndirikabeho ngo ahubwo tugenza gute ahubwo turayakomeza ndetse hari n'abantu babona Yesu Kristo hari ibitangaza ajya akora ku isabato bagahera ku bintu abayuda bajyaga barega Yesu nabo ubwabo byari byarabacanze batumva ibintu bagahita bavuga bati buriya Yesu nawe yaziruraga isabato kubera ko bagiye mu murima y'amahundo yakizaga ibirema yakizaga iki noneho urumva iyo ni imyumvire y'abafarisayo bafataga ko umuntu yakoze ibyo yabaga yishe isabato kandi mu by'ukuri ntabwo gukiza abantu cyangwa gukora ubutabazi bw'ibanze byabaga ari ukwica isabato Yesu aza kubabwira ati rero abonye bakomeje kubyumva batyo bagira ngo winda zahindura amategeko cyangwa yarahinduye ababwira amagambo muri Mateyo 5:17 kugeza 21 nabyo ridusomere tubone gukomeza yego Matayo igice cya 5 abantu banyaruka bakagera igice cya 5:17 kugeza 20 hari amagambo akomeye cyane aho Yesu yavanyeho donc yavanye urwitwazo ngo atangwa kuri we kubijyanye no kuba yavuga ngo amategeko yayakuyeho akuraho n'urujijo rwose hari titi rivuga ngo Yesu ntiyazanywe no gukuraho amategeko ibyo biratangaje cyangwa iyo titi rirumvikana 17 mwitekereza ko naje gukuraho amategeko cyangwa ibyahanuwe sinaje kubikuraho ahubwo naje kubisohoza amina kandi ndababwira ukuri yuko ijuru n'isi kugezaho bizashirira amategeko atazavaho inyuguti imwe cyangwa agace kayo gato kugezaho byose bizarangirira amena urumva Yesu ahisakuraho urwitwazo ubwo ariko rwose arabaho ntabwo nigeze nzanwa no gukuraho amategeko icyo kintu umuntu wagitekereza kuri Yesu yaba amubeshye kuko ntabwo ari cyo cyamuzanye ndetse hano muri Luka 16:17 arama ngo icyoroshye nuko ijuru n'isi byashira kuruta uko agace k'inyuguti imwe mu mategeko kavaho aya magambo uri kuyumva icyoroshye nuko ijuru n'isi byagenza gute byavaho iri ni ijambo rero rikomeye cyane kandi rifite ubusobanuro bwumvikana bwaburanije kubera ko bigaragaza ko amategeko atazavaho ibindi byose bijyanye no kurwanya amategeko y'Imana harimo n'isabato ni umugambi wa Satani kandi uyu mugambi wa Satani n'ibyanditswe byera bigenda bivuga neza ko byagombaga kuzabaho wenda turaza kwinjira gutundi duce kugira ngo dukomeze nuko nari nshatse kuvuga kuri icyo ngicyo icyoroshye ijuru n'isi byashira ntabwo birashira rero icyo ntabwo cyoroshye mu gihe bikiriho abantu nibubahiriza amategeko y'Imana nk'uko Imana yabivuze ngira ngo wenda impamvu twari tuvuze ku isabato tugasa nk'abayitinzeho ni uko bari bagiye kurwanya ibi bivejuru cyangwa izi arienzi zari zivuye mu ijuru ariko by'umwihariko ngo ziruhuke iki isabato ziruhuke isabato aho wenda ako gace sinzi wenda niba abantu twiyeze tukabereka aho bari kuvuga ibyo bintu wenda reka tugashyiremo twongere tugashyiremo bongere bakare umwanzi wacu ntabwo ari ikiremwa muntu turaguke neye kurwana buri minsi 6 izo nigwa habiri zirabura zigahita zijya mu byari byazo tuwita isabato umunsi wabyo wo kuruhuka kandi nicyo gihe tugomba kubaha and that's when we insert troops. Urumva rero Samuel amagambo aya magambo na magambo atangaje cyane. Hagomba kurwanywa ibivejo bicyubahiriza umunsi w'isabato ndetse banavuze ngo biragenda ngo bijya mu bwihisho bwabyo mu minsi 6 ngo byarangiza noneho byagera ku munsi wa 7 bigasesuruka donc bikajya kuruka isabato hari ukuntu bagiye babitekereka mwaho ngaho mu buryo budasanzwe ni ukuvuga ngo kandi nubwo bavuze ngo ni ibivejo tubona yuko nyirizina ntago ari ibivejo bagambiriye kuko mu migambi ya yisi n'iki n'icy'ubuhanuzi butubwira yuko ahubwo bazatangira gutesha agaciro bubahiriza isabato ngira ngo wenda mu gitabo cy'intambara ikomeye bagiye babivugaho twasa n'ababivugaho gatoya kugira ngo tuze gukomeza kutundi duparity ariko wumve impamvu bazarwanya abantu b'isabato n'ukuntu nabo bazabitiranya n'ibi bisimba kandi mu buryo bubi kugira ngo babateshe agaciro abantu bazajye kurwanira intambara iheruka bazi ko batagiye kurwanya abantu basanzwe
ubundi Samuel icyo ngicyo ubundi nicyo bita dehumanization process mu cyongereza no kuvuga ngo bene icyo kintu wenda kubaza amateka wenda ya genocide uburyo uburyo zigenda wenda zitegurwa byo gukora mariste y'abantu bagomba kuzicwa ibijyanye n'imvugo zibatesha agaciro ariko cyane cyane ngira ngo urabyibuka neza wenda nko mu gihe cya nko muri za 94 uburyo genocide yakorewe abatutsi ijya gutegurwa hatangiwe hagiye hakoreshwa n'amagambo yo kuvuga ngo ni inyenzi ngo abari abantu bagahinduka inyenzi ngo ni inzoka rwose hakoreshwa amagambo nubwo ngo umuntu yari umuntu ariko yiswe inzoka ku buryo ngira ngo nk'inkotanyi zitaraza abantu bashobora gutekereza bakumva wenda ari nka bafite wenda nk'abantu bafite wenda nk'imirizo mu maguru cyangwa ibitwa ibiregarega nk'uko abantu babitekerezaga ariko abantu ndetse hari n'abantu batunguwe no kubona ari abantu kimwe nabo ariko kubera ibitekerezo byari byararozwe bari bazi uko ari ibisimba ngira ngo n'abantu bagiye biga amateka iyo urebye iyo bakubwiye nk'amateka y'uriya mu general wari uyoboye urugamba Gisagwirigema bumva ko ngo abantu bose muri icyo gihe ngo igihapfa ngo bagiye kumushyingura ariko ngo bashyinguye iki bashyinguye umutungo oya jewe kandi ibyo mbizi byarabaye mu gace k'iwacu bagiye mu gace k'iwacu bazamutse umusozi hari ikibuga cy'umupira bajya gushyingura umutumba ubwumva uwari umuntu ntagakira umuntu yiswe umutumba ahinduye umutumba nubwo ngo nibi bintu barimo bavuga babigereranya n'ibinyamaswa bidasanzwe kandi bitagaragaye neza ni uburyo bwo kugira ngo bazateshe agaciro abantu baruhuka isabato ngira ngo wenda iyo dusomye mu ntambara ikomeye nk'uko wari wagiye ubitubwira tugasoma wenda nka page 116 yego nabo bavuze ko noneho iki kintu baragisobanura mu buryo bwiza bavuga ukuntu amazina aba bantu bazabitwa kandi amazina atari meza reka wenda reka tuyasome reka dusome mu ntambara ikomeye page 116 kubera ko tuba turi kugaragaza uburyo ibi bintu nubwo bari kugenda bisohora ariko ubuhanuzi Imana yaduhaye bwari bwaratugaragarije mbere ko ibi bintu bizabaho bizagenda bitubaho ariko biradutangaza cyane kubona abantu nk'aba abantu ubona bazi ubwenge abantu bafite ibitekerezo bashobora gutegura ubwicanyi ndengakamere ndetse barangiza bagatangira kubikangura ibitekerezo by'abantu kugira ngo abantu bazabe biteguye nubwo tubona ubuhanuzi busohora ariko biradutangaza cyane wenda reka ayo magambo tuyasome intambara ikomeye page 116 wenda nanjye nayasoma sibyo wayadusomera nta kibazo yego 116 baravuze ngo abakomeza isabato yo muri bibiliya urumva ni abakomeza isabato yo muri bibiliya bazaregwa ko ari abanzi b'amategeko na gahunda ko babangamiye imibereho myiza ya rubanda ibyigenge kandi byangiritse kandi bakaba aribo bantu batuma imana igiye gucira isi ho iteka ubwitonzi bwabo no gushikama mu byo bizera bazabyita gukabya kutava kwizima no gusuzugura ubutegetsi bazaregwa ko bahinyura ubutegetsi ababwiriza barwanya amategeko y'Imana bazatangariza ku ruhimbi ko abantu bafite inshingano yo kumvira ubutegetsi bw'isi nk'ubwashyizweho n'Imana mu nteko ishinga amategeko no mu nkiko z'ubucamanza abakomeza amategeko y'Imana bazavugwa nabi bacirweho iteka amagambo yabo azagorekwa bazabakekera imigambi mibi batigeze kugira kandi bavuze amagambo ngo nk'uko amatoro y'abaprotestani yanga ibihamya by'ukuri byo mu byanditswe byera bishyigikira amategeko y'Imana bazashaka gucecekesha abafite kwizera gushikamye kandi badashobora guhirika hakoreshejwe bibiliya nubwo muri iki gihe bahumiriza ngo batareba ukuri bari mu murongo ubaganisha ku gutoteza abazanga gushyira hamwe n'abandi bakristo ngo bakomeze umunsi w'ikiruhuko washyizweho n'ubupapa ngira ngo ni ibyo rwose ni ibintu bikomeye cyane ariko hano bavuze ikindi kintu samwe ngira ngo wenda n'abandi badukurikiye bakitondere ni nazo mpamvu ndi kubwira abantu basenga ku cyumweru ntabwo mu by'ukuri turi kuvuga yuko muri abana ba satani nta nubwo turi kuvuga ko muri abantu babi ngiye mfite inshuti cyane z'abantu babakizwa cyane bakunda imana kandi mu by'ukuri basenga ku cyumweru ubona bakunda imana cyane wenda ntitwabura kubabwira ko nibakomeza kwirengagiza ukuri ku isabato bazarimbuka yego ariko nk'uko baba babyumvise bakwiriye gusaba imana kugira ngo imurikire ibitekerezo byabo nubwo ari abantu bakunda imana kandi bakizwa n'uwo mucyo w'isabato bawushyire mu bikorwa cyane cyane ko tubona neza ko uko tugenda twegereza imperuka abantu uyu mucyo turi kuvuga uzajya ugeraho bikatakara mu matwi yabo bazaba bashyizweho ibintu bibiri icya mbere barahita byimeke ikimenyetso cy'imana aricyo sabato cyangwa bahitamo ikimenyetso cy'inyamaswa aribwo butegetsi bwa Roma
ndetse nubwo isi buzabwishyize hamwe ubari ikimenyetso cy'inyamaswa noneho rero bazahita ubwo urumva ashobora kuba yari kumwe n'Imana kandi Imana imukunda ariko yazahitamo nabi agahitamo ikimenyetso cy'inyamaswa kikamujyaho akabararimbutse ariko mu by'ukuri si uko tuvuga ko harimo abana b'Imana ubu niyo turi kuvuga cyane cyane twataka nk'abintu tuba twataka amasisteme ari kugenda yobya abantu hari ikintu rero bavuze muri aya magambo dusomeye ngo abakomeza isabato ya Bibiliya bazavuga ko ari abanzi bagahunda gahunda aba leta abategeko abatumvira leta batumvira amategeko ngo ari ibyigomeke ngo byononekaye kandi ngo akaba ari nabo bagiye gutuma Imana ikira yisiteka uko muri iyi filime batubwiye ko ibi ngibi biba bigiye gutuma isi ubwayirimbuka mbese kurwanya bene aba bantu baruhuka isabato n'ibi bisi bivejuru ni mu rwego rwo kugira ngo barengere isi ni ibintu bitangaje cyane kandi dukuriye gutekerezaho cyane ngira ngo ahubwo ikintu kiba kinababaje nuko n'abantu wenda barakinye izi filime cyangwa baranazigiyemo n'abazikurikiranye baba batazi ibyo ari byo nyirizina ibyo barimo kuko mu gitabo cy'ibyaduka baratubwira ngo ku ngingo ya 338 ngo abashyigikiye umuvumba w'icyumweru ngo umugabane munini ntibazi ibyo barimo ibyo ari byo we abiratangaje cyane kuko iyo urebye hariho n'igihuganira n'umuntu ukabona arimo arakiburanira cyane kandi wanamubaza ibihamya bya Bibiliya ukabona ntabisobanuye wamubaza ibihamya byo mu mateka ukabona ntabyo azi wamubaza wenda ibihamya bijyanye donc inzira zose ushaka kugira ngo abisobanuremo uretse kuvuga ngo mbongo twebwe baratubwiye twebwe baratubwiye cyangwa se twebwe dufite gahunda twebwe dufite icyumweru twebwe dufite umunsi wacu n'iki byose nuko nabisanze ariko ugasanga nta busobanuro uretse ugufana gusa ugasanga nta busobanuro yagwa gufatika bw'impamvu isabato y'umunsi wa karindwi yavuye ku munsi wa karindwi yarangiza abantu bagashyiraho icyumweru byatangiye mu kinyejana cya kane ariko abantu ntibamenye kuko byaje ariko ni satani watangiye nyine kurwanya Imana kandi arabikomeje ariko twibuke rya somo abari mu ruhande barwana bahamagawe batoranijwe bakiranutse abo ngabo bazayinesha amina imana ihimbazwe imana ihimbazwe cyane twakomeza wenda ukagira kandi gacu twereka nako tukagira ibyo tukavugaho wenda twaye tuvuze kuri ibyo bijyanye n'isabato n'abantu bajye babyumva cyane kandi imana ishimwe ko tuba tunabikomojeho mu buryo busa nkaho burambuyemo gake ariko abantu bajye bakomeza kubisesengura kandi imana ibafashe kugira ngo bagendere muri uwo mucyo amen buriya rero Samweli wenda agace kagiye gukurikiraho kararushaho gusobanura wenda umuntu ashobora kuvuga ngo ntabwo ari mwebwe wenda mwubahiriza isabato gusa wenda hari n'utundi tugurupe tw'abantu kuki muri kuvuga ko ari abadivantisi umunsi wa karindwi bibasiwe ubundi se ko bavuze ko ari arayanizi bavuze ko ari ibivejuru murashingira kuki kuba baravuze ko biruka isabato gusa n'iki ariko hari ibindi bimenyetso bikomeye cyane mu ngingo zigaragara bigaragara neza ko ari abadivantisi bari kuvugwaho barimo bibasiwe urugero nk'akagingo gakurikiyeho wenda reka murebe kariya gakripu gato yagiye kakariya gace kandi ngiye gushyiraho kagaragaza noneho ibyitwa vegetarianism reka tugashyireho ubundi wirebere yego reka dufatemo ifunguro rya nimugoroba hari amahitamo abiri ibikomoka ku bimera n'ibidakomoka ku bimera icyo ni cyo kikumenyesha ko wegereye imperuka burakoze cyane Samwe sinzi wenda niba hari ikintu wenda wumvisemo ariko reba kuriya bari abantu babiri bari barimo baganira umwe afite ibiribwa arimo arabimwereka ibiribwa biturutse mu bimera gusa ngo nibiturutse mu nganda hari ukuntu yabagiye babivuga arangije noneho aravuga ngo gukunda ibiribwa biturutse ku bimera sibyo ibyo bita vegetarianism ngo ni ikimenyetso cy'imperuka ibyo bintu urabyumvute sinzi niba nako wabibonye icyo kintu kirakomeye cyane kandi icyo ni ikimenyetso kimwe kiranga abadivantiste yego iyo ugiye usoma ubushakashatsi wenda ugasoma mu bitabo by'umwuka w'ubuhanuzi imibereho y'abadivantiste nyakuri batarabikitiro kuko nabo barahari abadivantiste nyakuri baba bubahiriza temperance cyangwa se bakunda kwifashisha ibyo kurya biturutse ku bimera kurenza ibiturutse mu nganda n'ibiturutse ku matungo yego icyo ni ikintu cyumvikana nacyo ni ikimenyetso cya kabiri baba batanze kuri aba bantu babavugaho kandi ni ikintu buri muntu wese akwiriye gutekerezaho ikintu kinangaza nuko bahise bavuga ngo izi aliyeni nizo zibikoresha ntabwo bavuze abantu adonke aliyeni urumva bino bivejuru urumva ikibazo kirimo bino bivejuru byubahiriza isabato byubahiriza isabato cyo ni cyane bikora mu minsi itandatu bikaruka ku munsi wa karindwi sibyo kandi noneho
byarangiza bigakunda imirire ishingiye ku bintu by'ibimera ngira ngo urumva icyo kintu gikomeye noneho rero wareba noneho agace gakurikiyeho gahita kavuga ngo kandi ngo hari isabato yindi ngo igiye kuza yego urumva ni isabato iri kurwanya ya yindi babandi bagenje gute basanga babandi bafite wenda reka tugashyireho nako wenda abantu bahite bagakurikire neza nikagufiya abantu bagakurikire katabacika. You know, there is another Sabbath coming up tomorrow. Yeah, I know. That's when I leave. It's a big day all around, I guess. Ibi ni ibintu bikomeye cyane ngo hari ngo do you know that there is a new Sabbath ngo murabizi ko hari indi Sabbath ngo igiye kuza undi wabonaga ukuntu ari kureba agira gutya avuga ati ndabizi ko isabato yindi igiye kuza urumva neza icyumweru bari hafi mu gutangaza itangazo ry'icyumweru bari hafi gushyira icyumweru kigasimbura iki isabato ariko nk'uko ubuhanuzi ibyanditswe byera byatubwiraga iki kuri no gahunda barimo bapanga ibyanditswe byera bitubwira yuko bazarishyiraho koko yego ariko tubona yuko nk'uko ririya somo twasomye ribivuga abari kumwe na nama w'Imana bahamagawe bazabanesha no kuvuga ngo hazaba hakarengane kugira ngo bakore iriya ntambara batubwiye ubahaguruke bajye kurwanya abo bantu ikintu gikomeye cyane muri iyi filime nibaza kubireba muraza kubona yuko uyu mugabo wabivuze we yavuze ngo nibwo bwa mbere ngo igisirikare cy'isi cyose cyiteranyije hamwe kugira ngo kijye kurwanya umwanzi umwe ngira ayo magambo yo yanditse no mu mwuka w'ubuhanuzi uko nguko no kuvuga ngo umwanzi uzaba usigaye ni umuntu wubahiriza isaba mbega ibintu bijyanye n'impuzamadini na niwodi oda na niw ecumenical churches n'ibiki byose na new age movements n'iki byose urabona akavuyo biri gushaka guteza birashaka gutsotsoba imana n'amategeko yayo n'abayubaha ku rwego mbese basigara isi yose bayigaruriye ariko reka nkubwire kugira ngo dusome wenda kuri ibi bintu bijyanye n'itegeko ry'icyumweru wenda abantu bahite babyumva neza hano mu gitabo cy'ibyaduka umuhanuzi yari yarabivuzeho kandi Imana ishimwe ko yatumenyesheje ibintu bitari byanaba bananditse kuri gihamya cya 449:50 paragrafi ya 450 na 449 baranditse ngo batubwira na page ni page 132 133 baranditse ngo bitinde bitebuke amategeko yo kuruka ku cyumweru dimanche azatangazwa ndetse bahita bavuga ngo vuba aha cyane hazashyirwaho amategeko yo kuruka ku cyumweru ku gahato kandi abantu bari mu myanya yiringirwa bazagwa nabi itsinda rito ry'abizera bitondera amategeko y'Imana urumva rero ahangaha birasobanutse neza ko ubuhanuzi bugaragaza ko iyo mategeko y'icyumweru azashyirwaho ku gahato none hano bari kutubwira ngo new Sabbath is coming kandi ngiye mpita nibuka na none ubuhanuzi ni White yanditse ubundi ubwo batangiraga iyi filimi bagarutse no ku kintu cyitwa ngo millennium mushyashya ngo millennium mushyashya wiraje n'ibishyi byose ikinyagihumbi gishyashya noneho birantangaza uburyo bihura n'ubuhanuzi hano wenda urebye kuri 483 na White uburyo yari yarabihanuye ukuntu bizagenda yavuze amagambo akurikira ngira ngo buri muntu wese ayakurikire neza yego yaranditse ngo isi yose ni titire ngo isi yose izashyigikira itegeko ryo kuruka ku cyumweru niko titire ivuga abakiranirwa bahamije ko bari bafite ukuri ko ibitangaza byakorerwaga hagati muri bo ko bari barivuganiye n'abamarayika b'imana kandi ko bari baragendanye nabo ko imbaraga ikomeye ibimenyetso n'ibitangaza byabaherekezaga kandi ko ikinyagihumbi bategereje cyasohoye isi yose yari yihariye kandi ihamanije n'itegeko ry'icyumweru ariryo dimanche isi yose izaba ifitiye abadivantisi umunsi wa karindwi urwango bazira kutunamira ubupapa ngo baburamye bubahiriza icyumweru dimanche cyashyizweho n'ubutware bwa antikristo urumva duhise tubona neza icyo abadivantisi bazaba bagenza gute bazaba bazira urumva ngo
aya mafilime nk'aya ari kugenda korwa biragaragara neza yuko ikigambiriwe nuko abadivatisi umunsi wa karindwi banze kunamira ibyo upapa butegeka kugira ngo bice amategeko y'Imana, banze kunamira isabato y'ikinyoma ndetse n'iyindi myigishirize y'ibinyoma yashyizweho n'ubupapa. Ibyo rero nibyo bazazira ku buryo n'amafilime arimo aragenda ategurwa abatesha agaciro abaturage b'isi bategurizwa kugira ngo bazabice kandi bazabice batakitwa abantu ahubwo bazabitwa ibisimba. Ngira ngo Philip unabivugiyeho rimwe, hari filime iherutse gusohoka yitwa Family Guy barimo ijyanye n'ibitente wari wabitubwiye kuri buze kubikomozaho bijyanye na za cartoon. Iyo filime yo bavuze mije umva rero uburiya reka mbabwire Samuel ibintu biri kuba muri yisi birantangaza cyane. Uburiya ntabwo ari igikorwa, ntabwo ari ubwa mbere aba Jesuiti bakoze iki gikorwa cyo kugenda batesha agaciro abadivantisi umunsi wa karindwi kugira ngo bategure ubwonko bw'abantu ndetse n'abana babumvisha neza ko abo bantu ari ibisimba kugira ngo igihe cyo kubica nikigera bazabe baramaze kubitegura neza. Wenda reka dushyiremo wenda ako gafilime k'ibitente kagenda kagaragaza uko bimeze wenda abantu bagakurikire neza. Urabizi uko ibitente bivuga birasaba ko abantu bakurikira neza bakitonda. Reka tugashyiremo hanyuma urebe. We believe that the Lord is our Savior, and we remember Him by going to church and praising Him every Sunday. I'm a Seventh-day Adventist. We believe all the same things that you believe, but we go to church on Saturdays. Ngira ngo abantu babyumvise yego nabyo kiriya gitente kubera kiruhuka isabato ndabona bagisetse cyane barimo baragisetse. Oya da, bari barimo baganira ubundi byatangiye ari ibitente bibiri birimo biganira neza sibyo? Wenda reka twongere tugakirikemo turebe abantu barebe neza bitegereze. Ngira ngo urabibonye nubwo ngo byari ibitente bibiri birimo biganira, kimwe kivuga yuko kimwe kivuga ko hari gisengera muri Angilikani. Urumva deja niba tugarutse kuri bya bindi by'intuza byabya by'ibivejuru tukagera ku bitente, ntabwo bikiri ibitente n'ibikiri ibivejuru ahubwo ni abantu. Byose biragereranya abantu n'abantu kuko hano bavuze bino bitente kimwe birabaretange biraganira bimaze kuganira kimwe kiravuga ngo jyewe ngo nsengera muri Angilikane ngo jyewe nsenga ku cyumweru, hanyuma ikindi kivuze ngo genda umudivantisi umunsi wa karindwi. Ubonye ukuntu gisa kigiseka, ubundi kigishotagura imigeri, wabonye imigeri kigishotaguye kirangiye gihita kirukanka cyane. Noneho uzabona n'ahandi ikindi gitente kirimo kivuga ngo ngo bahuka isabato ngo ni babi ngo bo ngabo ntukagenda nabe ntukavugane nabo ntukabiteho ntukagira gute ngo bo ni babi cyane. Ibyo biri mu bitente kandi ni ibintu abana bakunda kureba n'abantu bakuru bakunda bajya babireba. Ibyo bintu bikaba biri kwinjizwa mu bwonko bw'abantu. None se kandi na biriya bitente na biriya nariya magambo se uravuga yuko se ari ntuza n'ugupfa guforeranya se cyangwa ni ibintu biba byateguwe? Ngira ngo ni ibintu byumvikana ahubwo ni fondasi itangiye gutegurwa cyane cyane bahereye mu bana, nicyo kibazo. Ahubwo ababyeyi bo muri iyi minsi bakurikirana iby'abana babo bareba. Ni ukuri rwose. Wenda turimo tunerekeza ku musozo kugira ngo tuze gufunga n'ubutaha tuzakomeze tubane n'abantu mu biganiro bigiye bitandukanye. Yego. Wagira ikintu tubwira turi buze gusa nk'aho kitwerekeza ku musozo dusoza? Reka nkubwire utuntu rero tugera kuri dutatu cyangwa tubiri. Yego. Simbizi wenda akambere ndagira ngo nkwibutse neza uburyo nanone mu buryo bugaragaza abadivantisi umunsi wa karindwi cyane cyane imyizerere yabo yo kugaruka kwa Yesu Kristo kwenda kubaho. Hari ipica, hari uburyo bakirye bahita barema ikintu, bahita barema ikintu kijyanye wenda iriya pica wenda abantu bayireba nibarebe wenda hari ahantu ukuntu hameze bahitegereze. Urahita ubona neza noneho bituguhuza ya pica yo kugaruka kwa Kristo dukunda gukoresha. Abadivantisi umunsi wa karindwi nibo bantu bigisha byihutirwa cyane ko Yesu agiye kugaruka byihuse kandi ko abantu bagomba kugeza gute kwitegura. Amadini menshi abwira giprotestani bamwe bizera yuko itorero rizagenda mu ibanga azajya hagenda umwe. Uribuke yandiri bivuga ngo bazafata za kamera telefone zizavuga bashakisha itorero ryidugiye ngo se pasitoro ngo aro ngo ariko ngo arihe ko twabuze umuntu ngo pasitoro ngo ashobora kuba yagiye. Iyo myizerere niyo ifitwe n'amadini menshi ya giprotestani nubwo atariyo kuko nubwo atari byo kuko Yesu avuze ngo nk'uko umuseke urabirizi burasirazuba
ukabonekera iburengerazuba ngo niko no kuza kuzamera ndetse Yesu yaravuze igihe yagendaga amaze kugendaga abantu basigaye bamutumbiriye mu ijuru noneho ngo abamarayika bahita bababonekera barabaza ngo bagaho bigarira ya kuki muri kureba mu ijuru ngo hanyuma ngo Yesu akuwemo azagaruka nk'uko mugenje gute nk'uko mubonye tumwa bibiliya igaragaza ko Yesu azagaruka abantu bamubona bakamubona abamusanga bakagenza gute bakamusanganirira icyarimwe ababikeneye bazasome no mu rwa mbere rw'Abatesalonike igice cya 4 murongo wa 13 kugeza 20 kugeza 18 ngo bavuze ngo ubwo impanda y'imperuka izavuga yego ngo ndagira ngo mbabwire ko twebwe abakiriho tutazatangana hato abazaba barasinziriye ngo ahubwo impanda y'imperuka izavuga ngo maze abapfuye bazuke ngo bahite bambikwa kutabora bahite bahindurwa na ngo bazazuka noneho ngo natwe duhindurwe ngo noneho dufatanye gusanganira umwami mu kirere ngo nuko tuzabana n'umwami iteka ryose ngo maze bumaranishe imibabaro kubwaranira amagambo Yesu ashimwe ubwo ibyo bintu birahita bitugaragariza rero uburyo ibi bintu ni ibintu bikomeye cyane ubwo bitugaragariza ko Yesu agiye kugaruka rero imyizerere ivuga ko Yesu agiye kugaruka muri buriya buryo ni igaragaza ni gupicturinga cyangwa se ni kugaragaza ifoto y'abadivantisi umunsi wa 7 iki ni ngirango kugira gikomeye cyane yego ntabwo ari ubwa mbere ngirango tumaze kubona ibi bijyanye na cartoon tubona uburyo bakoresha nibitente kugira ngo bateshe abadivantisi umunsi wa 7 gaciro tubona ni iyi filime de tomorrow war ndagira ngo mbibutse harana amagambo Papa Francis we ubwe yivugiye wenda kirane kinyamakuru mu kinyamakuru cyitwa National Catholic Register uri kukibona hano imbere abantu bakurikiza itegeko the law ba ngo who follow the unbending the law abakurikiza amategeko y'Imana badakebakeba badashaka kugo donc batigonda ngo bayareke ngo avuga ngo bararwaye kandi uri kandi mwene zira speeches cyangwa se biriya bintu bikurikirwa n'abantu benshi cyane rwose cyane ngira ngo nkuko na Papa Francis ari mu bantu bakurikirwa cyane ku isi kandi uzasanga yuko nkuko bibiri bivuga ngo abari mu isi bose bazakurikira iyo nyamaswa bayitangarira ibyo iyo urebye kuri za Twitter ukareba kuri za Instagram ukareba he usanga ko Papa Francis akurikirwa n'amamiliyoni menshi y'abantu kandi gitangaje iyo urebye bo muri zo za Twitter muri zo mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye habaho ko umuntu akurikira abantu runaka hakaba nabakurikira uwe nta muntu nabakurikiye usibye kwikurikira ubundi abantu nibo baza bamukuri donc ni zero following zero we are following abantu zero ubo abantu bazi n'abanakurikira n'ikintu gitangaje cyo ni ikintu gikomeye cyane kandi abantu bakuriye gutekerezaho abo yanyujijeho bene ayo magambo yitesha agaciro atesha abantu bahisemo Imana agaciro kugira ngo bizasoze bashyizeho isabato bari mutubwira y'ikinyoma reka nkubwire rero ni nazo mpamvu mbwira abantu wenda mu gusoza nk'uko wari ubinsabye ngo bitonde intambara ikomeye yari yarahanuye amagambo akomeye cyane ngira ngo wenda twenda kugana ku musozo ndavuga amagambo mu ntambara ikomeye ubundi mpite mvuga isomo rimwe muri bibiliya ubundi dusoze yego intambara ikomeye kuri page 424 n'ubundi bavuze kubijyanye n'iyi ntambara iri gutegurwa satani yateguye n'ibikoresho bye biri muri iyi si bateguye ariko bavuze n'ubundi ko izaba ikigeragezo giheruka cyo kwizera reka tuyasome 424 yego kwisubiyo hasi subiya kane baranditse ngo reka tuyasome ngo isabato izaba ikigeragezo gikomeye cyo kumvira kuko ariyo shingiro nyakuri ry'intambara ikomeye ubwo nizo mpamvu bavuze ngo bari mbese abantu barimo barasohoza ibyahanuwe barimo baragaragaza ko ari intambara ikomeye tumuro wowe kandi iri kurwanya isabato none hano baravuze ngo niyo shingiro nyakuri ry'intambara ikomeye niko ubuhanuzi buvuga ngo ubwo ikigeragezo giheruka kizagera ku bantu nibwo hazabaho itandukaniro hagati y'abakorera Imana n'abatayikorera ni nazo mpamvu turi kubwira abantu ngo nubo banasengaga ku cyumweru cyangwa ukabasengaga ku wundi munsi ukaba utarukaga isabato y'umunsi wa 7 Samedi Saturday turimo turakubwira ngo ubu tugeze mu rugamba ruheruka tugeze mu ntambara iheruka aho umuntu agomba guhitamo amategeko y'Imana cyangwa y'abantu ubwo rero amahitamo arareba buri muntu wese urahangara rwose ngo ubwo kuruka isabato ubwo kuruka ku isabato y'ikinyoma mu rwego rwo kubahiriza itegeko rya leta binyuranije n'itegeko rya 4 bizaba ari intandaro yo kuyoboka ububasha burwanya itegeko ry'Imana kuruka isabato y'ukuri mu rwego rwo gukomeza amategeko y'Imana ni igihamya cyo kumvira umuremyi amen igihe inteko imwe y'abantu yemeye ikimenyetso cyo kumvira ubutegetsi bw'isi
izahabwa ikimenyetso cy'inyamaswa, indi nteko y'abantu bahisemo impano yo kuyoboka ubutegetsi bw'ijuru ishyirweho ikimenyetso cy'Imana. Ubwo rero kuvuga ngo hari ibintu bibiri biri aha ngaha, hari ibintu biri aha, ni uguhitamo ikimenyetso cy'Imana, kubaha Imana ugakurikiza amategeko y'Imana ufite mwuka wera, ariko kandi ukarukura kubahiriza isabato y'umunsi wa karindwi nk'uko yatanzwe mu gihe kirema. Cyangwa se warangiza ukizera wenda ibindi wizera runaka, ariko ukabigerekaho kugenza gute kubahiriza umunsi w'icyumweru washyizweho n'abantu. Icyo gihe hazaba hariho itandukaniro, bamwe abakumira isabato y'Uwiteka bazashyirwaho ikimenyetso cy'Imana, abandi bashyirwaho ikimenyetso cy'inyamaswa. Wenda ntabwo twenda guhita tujya mu kimenyetso cy'Imana n'ikinyamaswa ngo tubijyemo byimbitse cyane, ariko turatanga umuburo kugira ngo abantu bumve. Ariko Samuel, sinzi niba hari umuburo nawe watanga, wenda kugira ngo dusomere, uze kudusomera isomo risoza. Hari ikintu by'umwihariko twagarutseho muri iki cyigisho, yego, kwari ukumenyesha abantu iby'ibimenyetso byo mu minsi y'imperuka. Amakuru ari hano hanze yerekana ibitureba cyane buri muntu wese akwiriye kwitaho, kandi biba bitabaye mu buryo buhurirana. Bwa mbere, haratanga umuburo kuri buri muntu wese witwa umudivantiste w'umunsi wa karindwi w'uko akwiriye kubahiriza isabato nk'uko bikwiriye, nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Ikintu cya kabiri ni uko nk'umuntu wizera iby'Imana yavuze, nawe akwiriye guhagarara muri uyu murongo wo kubahiriza temperance nk'uko byavuze. Bwa kabiri, biratanga umuburo ku bantu bose bataruhuka isabato kugira ngo nabo biyegurire Imana, bafatanye n'abera b'Imana muri uru rugamba rugiye kujyamo, kandi twabonye yuko abantu bazashyigikirwa n'Imana kuko bari kumwe n'umwana w'intama bahamagaye batorejwe nk'uko babitubwiye, ubwo nibo bazabasha kunesha iyi nyamaswa. Ubwo by'umwihariko nicyo twatinzeho, kandi dushishikariza abantu by'umwihariko kuba tubabwiye ibimenyetso, ntabwo tubabwiye ngo bakuke umutima, ahubwo turababwiye ngo mwongere ibihe byo gusenga no kubana n'Imana. Amena. Wenda wadushakira umusozo tugasoza, kandi tuzakomeza kugenda tubana n'abantu muri ubu buryo, tugenda tuganira ku ngingo ziba zigiye zitandukanye, haba mu butumwa bwiza ndetse no mu buhanuzi. Yego, urakoze cyane. Wenda Samuel, urakoze kugira ngo wenda uburyo wisobanuye neza mu buryo buhinnye, kandi ndagira ngo wenda mugiye ndi gusoza nongere nibutse abantu, ndabasomera isomo rimwe mbibutse ryari ndi twatangiriyeho, sibyo? Ariko ngiye kubasomera isomo mu rwa kabiri rwa Petero gice cya gatatu umurongo wa 17. Urwa kabiri rwa Petero, urwandiko rwa kabiri rwa Petero gice cya gatatu umurongo wa 17. Wenda nahasoma. Wahasoma igice cya kabiri cya gatatu umurongo wa 17 haranditse ngo, nuko rero bakundwa, ubwo muburiho hakiri kare, mwirinde mutayobywa n'uburiganya bw'abanyabyaha mukareka gushikama kwanyu, ahubwo mukurire mu buntu bw'Imana no kumenya Kristo umwami wacu n'umukiza. Icyubahiro kibike none n'iteka ryose, amena. Urakoze cyane Samuel. Ndagira ngo nibutse abantu yuko nuko ngo niba uyu muburo tuba tububonye, reka abantu be kuyobywa kandi n'uburiganya bw'abanyabyaha bari kubona uburiganya bufatika, reka abantu bayoboke ijambo ry'Imana, kandi abantu neza bumve neza ko Imana iri kumwe nabo. Ndagira ngo nibutse neza nanone abantu bashobora kuba batekereje kuri ibi bintu ndetse na bino biri gupangwa, ndetse banavuze ngo bizahera, bishobora guhera muri 2023, 2024, Imana ishobora kugenda inabinyuramo bikagenda bitinda, ariko gahunda yo barayifite. Ariko noneho twebwe reka tumenye ko Imana ifite kontrole ku biganza byayo. Amen. Buriya reka nkubwire, Ellen White yanditse amagambo arandika ngo mu byaduka byo mu isi imperuka, aravuga ngo abatuye isi, wenda ayo magambo turayabashyiriraho abantu baze kuyisomera, ngo hari igihe ngo abatuye isi cyangwa se ngo abantu b'isi ngo bapange ibintu bakibwira yuko ngo ibiri mu biganza byabo, ngo ariko ibibera kuri iyi si ngo babyanga babyemera, ngo Imana igenza gute, Imana ibyivangamo cyangwa se Imana ibifite mu ntoki zayo. Ntabwo rero uyu mugambi ndagira ngo nabwire abantu bakurikiye aya badukurikiye nanone nimumara kureba yuko ngo uyu mugambi ntabwo ngo bawushobora, ngo kubera ko Imana yifitiye ingasha ngo kandi izayobora itorero ngo niragiza ngo irigeze ku cyambu. Ntabwo badufite kuko batubwiye ngo abari kumwe n'umwana w'intama, byasho 17 ngo umurongo wa 14, abari kumwe n'umwana w'intama banesheje bagize gute, batoranijwe, batoranijwe, bakiranutse, yego, abo ngabo bazayinesha. Bana b'Imana rero ntimugire ubwoba, turi kumwe n'Imana kandi Imana izaturengera. Kandi ndagira ngo mbibutse neza,
ndeka mbabwire mwihangane yobu yavuze amagambo akomeye cyane aravuga ngo imana ngwirogoye imigambi y'incabwenge ngo ahubwo yarangiza ikayitegera muri iyo migambi Ellen White yanditse amagambo arandika ngo nabonye yuko ngo abantu ngo inkota bari barateguriye abana b'Imana ngo kugira ngo zizabarimbure ku munsi runaka ngo nabonye yuko ngo aribo zahindukiranye zirabica kuko bari barateguye ngo bazaba barateguye itariki yo kugira ngo babamareho ngo ngo umunsi uzaba wari warateguye akarengane kazatangira gakorwe ariko bagira bavuge batumva ibi ntibihagije ahubwo mutegura umunsi tuzabarangiza kuri uwo munsi ngo imana izarogoye imigambi yabo ku buryo ngo abana b'imana bazarokorwa ni ukuri ngo Yakobo ngo azarokorwa muri uwo munsi rero imana iduha umugisha kandi imana ihe buri muntu wese gutekereza kuri ibi bintu kandi mwe kuyiringira ntagira ubwoba ntiyikange icyo ari cyo cyose ntiyikange satani ntiyikange ibizaba ahubwo apfukame ashyira amavi hasi yitandukanye n'icyaha cyose yitandukanye n'ikibi cyose utaratuye ibyaha yatura ibyaha utarasubiza ibyibana ajye kubisubiza utariyunga n'imana na bagenzi be yiyunge n'imana na bagenzi be utari yakora donc buri muntu wese areba inshingano atawuzuza kandi dukeneye kuko rivuga butumwa mu buryo bwihuta cyane tumeze nk'abasaze kuko bigaragara ko ntagiye dufite kandi tugomba kuburira abantu imana y'amahoro iduha umugisha itugirire neza kandi turabashimye cyane abadukurikiye ni ukuri imana y'amahoro ibaha umugisha imana itugirire neza mu izina rya yesu wenda kugira ngo udusengere dusoze abantu bakurikiranye icyigisho bajye bagerageza kugenda babisangiza bagenzi babo bakore kuri subscribe kugira ngo bajye bamenya ko ibyigisho tubishyizeho usanga umugabane munini barakoze za subscribe kuri za filime za Waseburi koko batakora subscribe ahavugirwa ijambo ry'Imana mujye mubisangiza bagenzi banyu mubararike kwiga ijambo ry'Imana mubararike gusenga kugira ngo mubane nabo Imana ikomeze kubagirira neza wadusengera wenda dusoza yego urakoze cyane ureka dusenge Imana amen data mwiza uri mu ijuru umubyeyi udukunda turagushimye izina ryawe rihabwa icyubahiro amen tunejejwe n'uburyo wabanye natwe muri kino cyigisho kandi dusabiye abantu bose bumvise kino cyigisho kugira ngo kibakabure n'umuntu utaruzi ko ibintu bikomeye cyangwa se wabifataga nk'ibisanzwe akaba yaradamaraye cyane turakwinginze mwami kugira ngo umwegure amen kandi umuntu nanone gisanzwe yarakangutse turakwinginze ngo umwongerere imbaraga umwongerere umuriro umwongere kukuyoboka n'ubwira kandi twese dukunda amategeko yawe kandi tuyagenderemo tudakebakeba tutikanga ibikangisho by'isi iri hanze ahangaha mwami dusabiye abantu badasanzwe bubahiriza umunsi w'isabato ubwo bigaragara ko turi mu rugamba kandi bigaragara neza ko amategeko y'Imana ari kugenda rwanywa turakwinginze mwami twabonye ko harimo abantu bazakoreshwa bagakoreshwa mu buryo bwo kurenganya abana b'Imana nabwo batari babize cyane cyane abantu b'amadini asenga ku cyumweru bagiye kuzakoreshwa amahano ariko batari babyiteze mwami turakwinginze ngo abantu benshi muri ayo madini ubarokore cyane batazakora amahano ahubwo ubahe kuba mu ruhande rwawe mwami twese tugirire neza kandi udufashe iri jambo rishinga imizi mu mitima yacu kandi uzaduhe kugera mu bwami bwawe turokotse iyi nyamaswa n'igishushanyo cyayo tukwambaje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen mwakoze rero Imana bandi namwe yego namwe mwakoze Samuel Imana yabaho umugisha mwakoze namwe